inkuru yanjye kuri perime na prozwari ubwashize ku cyo twari twavuzeho nari nababwiye buryo ki prozwari yanjye yahise irangira ku kizamini cya nyuma. Icyo gihe nari nkoze inshuro 3 prozwari irarangira burundu. Nahise nsubira mu ishuri kwiga amategeko y'umuhanda nk'ibisanzwe. Nuko none ngiye kwiga amategeko y'umuhanda, oya natinze kujya ku ishuri kuko urumva naravuze ati wenda ubwo narinze amategeko y'umuhanda 2014 ntago 2016 rwose nakirirwa nsubira mu ishuri. Ndabyibuka nahise nsubira mu ishuri naravuze ati reka nisomeshe igitabo bisanzwe. Hanyuma ndasoma igitabo ndi mu rugo, nakoraga akazi gasanzwe nashaka kuvuga. Hanyuma noneho icyo gihe ngiye gukora ikizamini mbona amanota 4 kuri 20. Icyo gihe twakoreye n'ubundi muri stade ya Nyamirambo. Mbonye amanota 4 kuri 20, ubwo ni prozwari ya kabiri birumvikana. Icyo gihe nanone numva nari nakoze ikizamini mbona mbizi byose, nzinga bazagarura nyine bya bindi nize 2014. Hanyuma kumbi burya ibizamini birahindagurika cyane. Nubwo nagiye nyine gukora ikizamini nkuko nabivugaga mu kanya, none njya kugikora ntarigeze njya mu ishuri. Sinkubeshye, nagiye gukora ikizamini mbona amanota 4 kuri prozwari kuri 20. Hanyuma icyo gihe nahise nigira inama, nakoraga ako kazi nari ndi gukora, nsaba mwurushya ndabwira ati mu murushya ngiye no kwiga amategeko y'umuhanda. Mpita ndikisha ku ishuri hano i Remera, ngiri ryitwa ngo ni New Vision. Ryahoze ryitwa New Vision uretse ko ngura itagifite, wenda niko nungura cyakora ariko wenda nta mbaraga gifite nka mbere. Habaga ikibuga cyiza hano bubatse arena. Noneho barangije ngiye mu ishuri nk'ibisanzwe ndiga icyo gihe twiga amezi 3 hagati ya 2023 ko nibwo hataga na code y'ikizamini. Hanyuma nongera gukora ikizamini mbona amanota 9 kuri prozwari. Iyo ni ya kabiri, ya mbere yararangiye nababwiye muri nkuru yashize. Hanyuma mbonye amanota 9 ndavuga ati wenda ibi bintu ashobora kuba atari ibyanjye, reka mfate umwanzuro wenda wo kuba mbiposheje nyine mbivemo cyangwa se mbengeye gakeya. Ndanavuga ati none reka mbemberetse kuko atari ibyanjye, mbanze mfatemo pause nk'umwaka wose. Simbaye cyane ko byanagenze, narapojeje mara hafi nk'amezi 7 muri 2016 gutyo, mu hafi 2016 mu kwa 9 urumva umwaka wari ugiye gushira. Ndasubukura no muri nsubira ku ishuri muri New Vision aho niganaga na mwarimu bita Maisha. Nanone kandi ndiga ngenda ebana ndi tayari byatari mu mutwe. Ndiga ngiye gukora ikizamini, ndagibuka nabonye amanota 20 kuri 20. Umunsi mbona amanota 20 kuri 20 nahise mvuga ati none sasubuye ibintu byanjye Imana ibirimo. Ubwo prozwari nyibonye nkoze rimwe niko nabyitaga kandi nkoze inshuro nyinshi. Aho kuko nahise gapoze numvaga ari inshuro imwe. Ndagati ibintu byanjye Imana ibirimo to. Ubwo ndavuga tereka ninjire muri gahunda yo gukora ikizamini cyo kwandikisha ku kizamini. Nuko ndangije njya muri gahunda yo kwandikisha kuri ikizamini kuri ya kategori nashakaga na mbere. Yindi nakora ikizamini karinda indangirana ngashobora prozwari bwa kabiri. Ariko hano hari akantu natarutse cyangwa se ntavuze. Nuvango guhera kuri prozwari ya mbere kugeza kuri prozwari ya kabiri. Ku ya mbere sinavuze uburyo nayibonyemo naho n'ibiki ariko sinshaka kubitinda ibyo. Ahubwo nise ninjira muri process zo gushaka no perime, ibana mvuga ati kabisa hano bimeze neza.